makeza numva namukubita pe kumva na nisoni ufite umva nta sono ufite iyo wifata uva mu cyaro ngo uraje nguje kwirirwa wirukanka ku bantu badafite agaciro hanisoni ngaho ngaho courage courage ariko rero buriya abanyamakuru oya oya wunce mu ijambo wunce mu ijambo eh mama bose buriya umunyamakuru mama bose bagakwiye kurebera ku rugero rw'abandi ba mama ariko si uyu muntu arifata akajya gushaka umuntu umutinganye n'icyo azakugeza oya urareba suka abone umurusha n'icyo azakugeza ngo ngaho waramubonye ubuno wamubonye ngo mugeranye na mukuru wawe umbwire ngo uyu n'uyu niwe mwiza kuri ukurenza uyu nguyu cyangwa kwanza wowe urarinda uza kumbwira ubugambo budafite 12 byibuze se waramubyariye indese waramubyariye indese uwo mutinganye Take time, greet every person where you stay. I think nizereko umeze neza cyane cyane woherereye mu bice bigiye bitandukanye. Is it Kigali 250? Ndacyari MC setting uko bisanzwe kuri kamera za Kigali 250. Turi kumwe na mama Keza ndetse kandi ibumoso bwe ndi kumwe na murumuna wa papa Keza akaba yitwa Simeo harya ubwo dukoresha Simeo cyangwa Simeon byose birumvikana dukoresha gute Simeo eh okay tukaba turi kumwe na Simeo akaba ari mu na papa Keza nkaba ndishaka gukomeza kumenya ibi bintu uko bishobora kuzanyura mu buryo ki kugira ngo bigende neza niyo mpamvu rero natumiye Simeo kugira muhuze na mama Keza kugira ngo tuganire cyane ko Simeo nayo yambwiye ko hari inama ashaka kuba yamugezaho makezi kaze kuri Kigali 250 urakoze kunyakira uyu muntu muri kumwe suramo ukabaza amenyo y'inkoko ureba umuntu uramuzi no uramuzi eh ndamuzi cyane nina rukuntu ushaka guhuza abantu agahita avuga ngo eh ngo nago muzi ngo rekerekanga ibiki n'iki ngo byakunda so niyo mpamvu rero duhuye nawe wari wambwiye yuko wifuza kuganira nawe nuko ibyinshi bibona binyura kuri kamera ndetse kandi ubundi bikarangirira he kuri kamera ibyo mwaganira eh noneho ngaho ugira icyo mubwira rero jambo ni rya umwanya nuwa je uko mbibona mama Keza numva namukubita pe kuko ibintu yakoze ntago kwana nago birimo erega kurwana oya nama hano inkoni iravuna ariko ni inkoni iravuna ariko ni ya ngubisate ni imyaka mfite ako se uranakopfura wagiha byibuze uburenganzira umugabo wanjye umugabo wawe ukamuha n'agaciro wamusize mu cyaro kumva siga umwana mu cyaro uraza ngo uje ukurikira ngo abatinganye bazakugeza iki ni iki bafite gikaze cyane ku buryo cyarusha mukuru wanjye urikumva nani isoni ufite njye ibi bintu maze iminsi mbibona kuri skandali hirya no hino ku makamera ariko njyewe ntabwo ndasobanukirwa ushobora kumpa ubusobanuro bw'ibyo wakoze wese uri kubimbaza nkande kandi uri umugabo wanjye uri iki oya ariko ngomba kumubera mu kimbo cye nta n'isoni ufite ubwo se uri kumva ufite agaciro muri runo Rwanda abanyarwanda bose birirwa bakubona hano kuri kamera uba wumva ubahishije ishema hanison ngaho courage ariko rero buriya abanyamakuru oya oya wunce mu ijambo wunce mu ijambo eh mama bose buriya umunyamakuru mama bose bagakwiye kurebera ku rugero rw'abandi ba mama ariko si uyu muntu arifata akajya gushaka umuntu umutinganye n'icyo azakugeza oya urareba suka abone umurusha n'icyo azakugeza ngo ngaho waramubonye ubuno wamubonye ngo mugeranye na mukuru wawe umbwire ngo uyu n'uyu niwe mwiza kuri ukurenza uyu nguyu cyangwa kwanza wowe urarinda uza kumbwira ubugambo budafite 12 byibuze se waramubyariye indese waramubyariye indese uwo mutinganye konzi ko abatinganye batajya babyara waramubyariye ariko mukuru wanjye wowe we waramubyariye wenda nzabikora ubwo se ubwo wumva nta sono ufite iyo wifata uva mu cyaro ngo uraje nguje kwirirwa wirukanka ku bantu badafite agaciro ufite mu mutwe ntazi ko hameze sinzi ko mu muryango hawe hameze
ufite mu mutwe sinzi ko ntazwa ameze kuko munumuna wanje mukuru wanje ajya kugushaka ubundi naye namubonye ubundi mukobwa mwiza kibazo sinzi nzaratsi wamuhaye no mushakira eh no mushakira bitaba eh none se mufashe gato wajuka mushakira ko nge niboneye wo nikundira ibintu by'amagambo na weregana n'umuntu hanyuma se umwana banza wumve umwana wasize ararirwa nande ngwina hana nabigira kuri ndo yone gwe hanyuma umwana wase none nawe uvuye iyo uvuye niba nombaze nibuvuye niba ari ruhurura yahe ikumanukanye ije kukunkubitaho hanga umva rero mama ke twubahane banza wumve twubahane funga umuntu wabanza wumve twubahane kwanza ahantu isano ihuriyeho njewe n'umugabo wanje nukanga mama gari uko urumva ibintu ne tugane ari uko ahuye n'aba bakobwa mufite ibyo mupfa aruko oya mama kezi ubwe ubwiwe afite ikibazo ashobore kuba yararozwe n'abatinganye si gusa kuko ngiye ibi bintu nanjye bwanjye byane ihungabana muri ngiye utajarajara udakunda kuba ari kumwe n'abagabo udakunda gushamadukira abagabo narashamadutse narashamadutse ngufite iterambere rero ni cyane rwose ubu ndumva nicyo uri kwigisha umwana wese wazaza icyaye niwe nawe nakunda azakunda kugiti cye azakunda n'uwashaka nanjye umutima n'uwanjye ukunda uwanga n'uwanjye nta n'umuntu uzaza mbwire ngo kunda runaka cyangwa ngo mureke sibyo njyewe njye umutima n'uwanjye kandi umutima wanjye uzakunda uwushaka wumva umuriho neza ne ariko mbabarira buriya duhamagaye pasiteri abanza wumve buriya duhamagaye pasiteri tukamubaza ikigera ku cyo kintu cya pasiteri amaze n'imisi atubwira yuko ari mu masengesho wari ugiye kuvanga iki ku kijyanye na pasiteri nyine duhamagaye pasiteri tukamubwira ati pasiteri emeze ibi bintu we ubyemeze yuko mama keza akunda inde uriya mutinganye wewe wabyemeza ahubwo se pasiteri yabyemeza bamwita kayusi abanyamagambo kuvuga ngo umutinganyi bamwita kayusi ni umutinganyi bamwita kayusi ujye umuvuga mu izina kayusi se kayusi ni izina rya he niba uvuga ngo mama keza ngo wari umubyeyi ngo nubaha niba unyubaha ujye umuvuga mu izina bamwita kayusi basi abanza wumve sibyo basi nyubaha banza nyine nawe banza wubahe uwo umutima wanjye wakunze umwana wasize ikibazo mfite umwana wasize azahegwa nande we muri makeya wenda n'abantu dushobora kuba turimo kumva ukurimo kumuganiriza n'abadukurikiye ariko se wowe ni igiki cyagukuruye cyane kugira ngo ubashe kuba wakifuza kuganira nawe ubundi ni nk'igiki nyamukuri gishobora kuba cyarakubabaje kuko njye nabonye ko yarengeye kuko amakosa akora nta wundi mugore watekereza kuko njyewe nakunze kubona ibiganiro agiye akora nanjye ubwanjye binkurogusha mu mutwe ndavuga ati reka nze mvuganire mukuru wanjye ko yararengeye ibintu bikorwa n'umugore ufite mu mutwe hazima ntabwo byagakwiye gukorwa n'uyu nguyu ku kintu cya pasiteri waruvuze warushatse kuvuga iki yagakwiye kugira n'isoni zo kugera imbere ahubwo se imana yanabyemera pasiteri nawe ubwe ntabwo yabikansoringa ntabwo yabiha successful nawe ubwe ukumva ko pasiteri aramutse abona kugira ngo ajye kubikansoringa nuko nawe ubwe ntabwo yaba yuzuye mu mutwe pasiteri si bwo yamusengera akabasha kwivanamo kayusi asengera iki ahubwo akimara no kubona n'uyu mugore mama kezi rwose nkuba ariko ibintu inzira uri kujyamo ntago arizo uri kujya mu nzira ya geonome ugera muri ako kantu two ntacyo ndasore pasiteri bansengere nta mwanya nabibonera kuko aho kujya ngo ujye kwirukanka inyuma y'umuntu wirirwa uri umusazi ahubwo urenze n'abasazi ni uburenganzira bwanjye nzakora icyo nshaka kandi ikindimo mbese numva kinejeje kumukunda biranshimishije kandi biramagisha kuba mukunda umukunda ni iki ibyo kuza wibwirije ngo pasiteri azankuramo umutima ubibona azawujugunya se ni ibyo byishimo aguha yaguhaye ye
nibihe byishima guha ubundi reka mbanze nkubaze wowe gukura cyari umwana sibyo ibintu bibera maze kugera ikigali bamaze kuguha amavuta uritukuje umaze byihorere ejo bundi uzaba wakujije umusatsi watangiye kwisukisha ubwo nari unitobose ahubwo se wowe wamerukaga nazamutse ikigali mfite umusatsi ahubwo nawe ukwiye kwenga nongere mbaka ahubwo aho ya ahubwo duherukana uri igikara duherukana ari igikara sasa iyi nsego nawe nje sinumva nawe yayikuye yego yeye akinzobe yari igikara iyi nzobe abantu bareba yayisanye ari uko gize igikara wenda arimo gushiramo kujyana yongera gusembure kuko nuko nguko niko nasaga kandi na namezi mezi meshi mamaze ku buryo ushobora kuba ari amavuta nisize yabamfashe bigeze cyo karimo nariteye urushinge reka gabanya rero ibintu byo gusebana ninchaka ariko nishake ya mavuta yaba arayange ku mafaranga yande yange yabashuka dadi wirirwa wirukanga inyuma bashuka dadi bashuka dadi se nibande ahubwo shiri ibintu hanze ureke kwiruka oya nakira ibintu hanze ariko kwirirwa beshya ngo yakunze umutinganye kuva ryarise kuva mukunda umva ko bitashoboka ntago byashoboka iyo urimo kubibona ubona kandi mwicaraniye kumaze impungenge kandi mwicaraniye ahubwo nambwiza ukuri ahubwo buri uriya mutinganyi niki nikiye gitangaza mubonamo kirenze kurusha icyamukuru wanjye mukuru wawe rero si mukunda pe kandi arako nigiza kanakeza ntago mukunda uramuzizi iki si mukunda nyine mukuru wanjye mukuru ya reka rata nkubwire uyu muryango wa uyu muryango sinzi ikibazo ufite ahubwo nuwanjire cyane mu by'imiryango nge ndumva atari ngombwa hano kugira ngo murumuna mu mukuru we mwange we bwo ni wabanje kunyirukana ako yaravuze ngo ngo yaranyohereje wacuye ngo ngende nitekerezeho ngo yabonaga ngo nazamutse ikigali ngo nza ngo kuba umurozi ngo abibona ngo mwitangazamakuru ngo manutse ngo nganyohereze wacuye ngo nitekerezeho nagiye kumushaka natetekerejeho rero mukunyohereza ngo njye kwitekerezaho nikundira undi nibareke rero kunjagarika nibareke kunyirukankaho ubunguyu bavuyeho ejo hazaza undi ejo bigende gutya byongere bigutyo gutyo kururukuru yabo sinyishaka ese uwo mutinganyi naguhinduka naguhinduka uduhinduka atekereza yuko mukuru wanjye azongera kumuha umwanya mu mutima kayusi yankunda cyangwa kananyanga n'uburenganzira bwe nakwanga uzakora iki uzakora iki uzafata amasuru ugaruke kuri mukuru wanjye ngo nzagaruka nza kwenda iki se hari cyo nahibagiriwe haranzaza kubera umwana wanjye na ubundi mwebwe rwose n'umwana nindamukana ajya yo kubera umwana ugiye kuba yo uzajya ugiye kubasura njya kumuza njya kumara iki se kuko ndamutse ngiye kubayo nduzamuguha nduzamuguha uzamukura niko bayabonye uburyo byo kujya kuneza imiryango ubu ngo beje abundi nzakunumva numva wenda agiye no kundega muri famiye yo kurukuru kandi yabo sinyishaka ariko niyo mpamvu niyo ngo kuba wamugwa muzanyanga rwose atari sawa umva mama keza abanza sino wowe kumva ko yakora nk'iki wenda tutagiye kure icyo najubona mama keza na oya nibyiza kumva amaranga mu damaze nago bindeba byiza kumva amaranga yaracyari umwana nagaze ibibera mu ngo nanubwaze icyo napfuye na mukuru we niyo mpamvu atagomba kuzana iti ku hano ku buryo mukuru wanjye atambwiye buri kimwe se none se niba yarakubwiye buri kimwe umva chef mukuru wanjye twumve ku maranga mutima wenda mukuru wanjye yaje ambwira ati ewana yabonye umugore mwiza umubereye pe witonda wiyubaha utajarajara ariko ejo n'ejo bundi sinzi ukuntu twari turi mu murima njya kumva numva byajaguye ariko mukuru wanjye akambwira ati uriya ndamuturisha nta kibazo nta birenze sibyo ejo bundi giye kumva numva ngo yagiye yamutaye amusigana n'umwana umva umuntu umugore ungana gutya ariko kubera kutiha agaciro no kutamenya agaciro yahawe n'umuryango wacu aragenda ariyobereka ariyandarika noneho ikibi yakoze cy'amahano kirenze ikindi nuko yagiye
gukora ibihabanye n'ubushake bw'Imana ubushake bw'Imana banza wumve iyo ujya kureba usobanuke ku bushake bw'Imana none se rega Imana yaremye umugabo n'umugore kugira ngo bagire gute babyare none se mbabari umbwiye ngo umutinganye akakanya mu manyingiye kingana iki harya ibyo ntago bikureba hanyuma se afite na kimwe kikurebamo muri ibyo ngibyo bya byo umutinganye bitaye byanarangira umutinganye nagara cya nandwe yanamwemera bere cyari muri proposition yingwe wara proposa ariko umutinganye we ari ample ah ya tuvugisha kuri abahungu bari hano hanze nago yari kuba yaramuteye inda sibyo kuko buri muntu wese ujya gukora ubukwe buriya akana akaba karimo twereke kufite umwana byibuze nese ndi ndakubwiye ko nge nawe dukunda na ko ndumva uri kwita mu mata nk'isazi njewe kayusi ndamukunda njewe ninjye ubumwisabira kwanza kugira ngo dukundane turi kumvikana uri kubyumva neza nago kayusi yari bwajemo neza mu murongo ngajemo neza ni nayo mpamvu rwose ndi gukora amasengesho waramugerageje byibuze ngo muryamane byibuze urebe ko hari cyarusha mukuru wanjye ndandukira hari bya murusha byinshi iyi mpamvu namukunze nkareka mukuru wawe nuko hari byo byinshi nabonye kuri Kayusi nuko yagusize utangiye kwigira umuntu wahaye gufata umwanzuro wo kuganira nawe wari wabanje kubimenyesha uwo mukuru wawe cyangwa nago nayimubwiye kugira ngo byibuze ejo n'ejo bundi nshobora kumugarura nkamushyira muri position nziza ariko byibuze akabona yuko ariko mukuru wanjye ntabone yuko nabigizemo uruhare akumva yuko ari nk'igitangaza kibaye kuyonza kubimubwira yaye kugira ngo hari icyo nakoze gihambaye kirenze cyangwa se n'ibyo wagizemo uruhare rwo kugira ngo agende none ubu ngubu uko ugerageje kumuganira ukumva ibitekerezo bye ndetse kandi ukumva ko bitanakunda ukumva yuko kandi bitakunda ko yagarukira n'uwo mukuru wawe ukumva ko bitanakunda kugira ngo acike ku mwanzuro wo gukomeza gushakisha Kayusi muri we urabyumva gute nk'umuntu ushobora kuba aruje kugira ngo tuganire wenda hari icyo utekereza muri we gishobora guhinduka ku byubona nareka na ziriya mbwa zirirwa ziza karakasa hirya no hino yamaze kukubwira ko ibyo byose bitakunda ahubwo muri wowe urabibona gute muri wowe wumvaga yuko wenda hari icyo ushobora kumuganiriza hakaba hari impinduka yaba siko wabyumvaga mama keza nahindura imyitwarire kuko umwana byibuze uzavuka cyangwa se n'umwana yabyaye yasize hariya mu cyaro agomba kubyiruka avuga ati byibuze mfite mama ufite agaciro sibyo kuba nshobora uriya mwana kandi gakwiriye uriya mwana amaze imyaka ingahe nago umuntu gukunda aba yiyandaritse turikumvikana numvisha watanye gukoresha imvugo mbi nago nge niba nakunze umuntu oya ndakubaha mama gukunda n'icyaha oya gukunda sibo wiyandaritse ariko reka gutandukira byibuze byaba byiza ugiye kureba umukabo ufite urimo gushaka umutinganye nicyo kintu wenda arimo gushaka gusobanura aza gushaka umutinganye isoza mukore ninde umuntu ushaka kumbuza uburenganzira nyine yasamukorera iki ninde ni imana yashyize kuri iyi si we ni igice ari kuza kumbuza n'umugabo wanjye yahuye na Kayusi barihuriye turi kumvikana nawe ubwe barihuriye hanyuma iki mva chef nacyo narenza hanyuma ni iki cyumva nyine hanyuma barahuye nacyo narenzaho cyiza wari wishanuye hubwo namaze tugira agaciro ujye umenye ko uba hano no kuvugira imbere y'abantu none ibaze nibo nibi byo ngibyo yabwegeza kuza yabwegeza ngagusaba ubufasha se wakubwira ati mugore wanjye genda ukore gurye muyenda murumuna wanjye genda ubigenze gutya urebe ko umugore wanjye rwose wasanga wenda yavugaga ati uyu mudamu umuryango wacu reke kumuheba nindese wowe cyangwa wenda naye yarakwikundiye agira ngo usubire mu cyaro ube hafi y'imiryango najya kubona atazanatwanduza kabisa keretse aba yaribye ahubwo gupana kuvuga ngo yaje ngahagarariye umugabo nta kantu karimo inyuma y'ibyo nyine
ngo yifashe ngo yumva ngagomba ngo kuza ngakamukora surprise iyihe se iyi wowe wabonaga se basi uri buze ukamfata kuba kukansubiza mu cyaro cyangwa wakumvaga uri buze gato ushaka nkano bakamfata amaboko bakanshyira mu cyaro katabashyira mu modoka nkata ugushatse kumugira nkaho ndi wavuze ngo urushanye na Imana b'umwana babaze bashaka abashaka kumurya nubundi naye se ubwo umugabo wanje ndakeka yarongiye agasubira mu cyaro sibyo none kubera icyo nguyu wamenye gute kuyasubiyeyo uko twahuye deja twarahuye turaza amenya yuko yaje ntago twigeze duhura akongera akamenya yuko yasubiye mu cyaro gute nuko namwe yuko ninongera no kumubona ukajya kumenya nibyo ninongera no kumubona yaje kunyitambika muri gahunda zanje mfite azambona kandi ubwo nawe uje kwitambika muri gahunda zanje ndamaze nyine nawe rero ushinguke mu buzima bwanje ekanze ngende mbwire mukuru wanje yuko ewana yashatse ishitani yibeshye inzira hanyuma ariko wenda nange ngira ikintu nongeraho kuri iki kiganiro turimo kujyana cyangwa se iki kiganiro twenda kugera ku musozo wacyo tugiranye nange ikintu nakongereraho inama naguha bice mu byo ugerageje kumuganiriza ndikubwira muramu wawe Simioni Simeo muri bikeya nyine umaze kumuganiriza amarangamutima yura yumvishe nange icyo nakongereraho nyine wabaye umuntu w'intwari kuvuga ati reka mfate umwanzuro ndebe ko nahigahiga mama keza tuvugane urumva yagerageje yagize umutima ukomeye sibyo wagize umutima nyine yagize umutima ukomeye bagutesha umutwe ariko sibyo erega hari uwagira ubwoba kumva atakwicara imana yagira ubwoba ubwo umutima yagize umutima ukomeye yaje uyagiye kumbwanukaho we yagize nicyo gitekerezo nese kuki nta mushiki wa papa keza waje cyangwa se muri nawe nuko avuka bavuka ari babi niyo mpamvu nyine nabashaka okay icyo nakubwiraga uracuzize iki niki twagukoreye niki twagukoreye okay icyo nakubwiraga nicyo wagize umutima ufite imbaraga ariko na nyuma y'ibi ngibi nuzagira ibintu byinshi ubwira umugabo we kuko we ku giti cyabo bazagira uko bakomeza bagenda bavugana wari muvuga ati ningera mu rugo aho yawe ubwo ninongera kumubona na mukuru wanjye ahubwo tuzabipfa nge nzamuha ikofi wari ugiye kuvanga iki tuzabipfa nange kumubwira wenda nshobora kuba namubwiye nabi sibyo anyihanganire kuko we ntabwo dufitanye ikibazo we nta kibazo dufitanye icyo ngukundira ugerageza no kuvuga ikibazo gifitanye nange ikibazo gifitanye n'uwo twabyaranye hanyuma ntabwo turi amaraso amwe niba rero nukaze gutandara ntabwo waje mu muryango wacu umuryango wanyu se ni iki kandi nshaka kujya mu wundi umuryango wanyu nawuvuyemo ndashaka kujya mu wundi rero n'umuntu wese wari wese twaciringa kuva mu ntera ajya mu yindi naganira n'uwo twashakanye hari ibyo wenda twaganira we tugahuza wenda ku mpamvu z'inyungu z'umwana twapfu ku nyungu z'umwana wanyu pana rero weho no akarekana ni ibintu biri kwa bavuka ubukuru iki gusa baravuga nyine bavuga uzi barananuka pe ndabizi barahanuka bakanyandagaza ariko abo bose simbitayeho ariko reka nkubwire finali nabo nitaye ku muntu reka nkubwire finali uzicuza wandika ku makomenti yanyu mwaje mudutunguye babanuka abo bose simbitayeho nukuri kandi pe narabibabwiye amasengesho ameze gute amasengesho ageze ubu ngubu amasengesho ndacyayakomeje ntabwo icyumweru cyari bwarangira yego nzagusura ariyo uzabona nk'ugezeho uri mu masengesho imana nimfashe ubukwe bukaba nzakwisubire se uri mu masengesho uzibeshye hari igihe uzabona nk'ugeze uzibeshye unatungutse imikoro hari igihe uzabona nk'ugeze uzibeshye reka neza urimo gusenga ikigirwamana barakurengera mba n'ahantu hanze ngibeshye ngo shyire agakiza hasi imidenza ngushwanyaguze nuzaza utazanyicira amasengesho kuko wakoreshwa na nyabingi wasanga nazi ukuntu byagenda
ngushimira cyane we tubana mu buzima bwa buri munsi ni Kigali 250 nari MC Seti nkuko bisanzwe ngushimira we twatangiranye twatugiye ku musozo w'iki kiganiro twe turi kumwe na Mama Keza ndetse na Simewo nk'umuvandimwe wa Papa Keza Simewo rero nawe mu byo yagerageje kumuganiriza ukuntu ariko birangiye babashe kumubwira Mama Keza ati nawe nabana kubwira nabi babarire reka dusubire mu biganiro bikurikira hoherereye hose Imana ikumere imigisha itagabanyije.